Mwiriwe neza nshuti zanjye, nongeye kubasuhuza. Amahoro y'Imana n'imigisha bibe kuri mwebwe. Ni Arinco AI TV Show, nongeye kugarukana ikiganiro uyu munsi. Noneho ndashaka ko tuvuga ku kintu gikomeye cyane abantu benshi bakunze kwirengagiza, cyitwa ubwenge bw'abagore. Ni ukuri, abantu benshi bagiye bakunda kubyirengagiza, kandi nyamara abagore bagira ubwenge kandi bufite agaciro. So reka tugende n'igice cya mbere. Rero tugiye kureba ubwenge bw'abagore bw'ibintu bitagaragara. Ni ukuvuga ngo abagore twongere twisuzume, ndetse nongere mbonereho kubabwira: kuba umunyabwenge, kuba umugore ufite ubwenge, si amagambo menshi, ahubwo bijyanye n'uburyo utekereza, uburyo uvuga, ndetse n'uburyo ufatamo imyanzuro. Akenshi abagore rero bajya bakunda kubona ikibazo kikiri gito mbere y'uko kiba kinini. Icyo ni ikintu abagore bifitemo. Ikindi cya kabiri ni ubwenge bwo mu mutima. Kuvuga ngo abagore bajya bagira impano cyangwa se bagira ubwenge bwo kumva amarangamutima ya buri muntu. Kuvuga ngo ubwenge bwo kumva amarangamutima ya buri muntu ni ikintu kiba mu mugore mo imbere rwose, ndetse kidasanzwe. Bamenya kumva amarangamutima y'abandi, ndetse bakamenya igihe cya nyacyo cyo kuvuga n'igihe cya nyacyo cyo guceceka. Icyo ni igice cya kabiri. Igice cya gatatu rero ni ubwenge bwo kubaka. Ubwenge bwo kubaka: umugore w'umunyabwenge yubaka urugo rwe, yubaka abana be, ndetse yubaka n'ejo hazaza. Ni ukuvuga ngo ntiyubaka amagambo, oya, ahubwo yubaka ibyo bintu bitatu mvuze. Igice cya kane rero ni impamvu budahabwa agaciro. Rimwe na rimwe ubwenge bw'abagore ntibuhabwa agaciro kubera imyumvire ya kera. Imyumvire ya kera yatumye abantu benshi badakunda cyangwa se badatekereza ko umugore afite agaciro. Ariko amateka agaragaza ko aho umugore ahawe ijambo, iterambere ryihuta. Ni ukuri, icyo ni ikintu cyamaze gutekerezwaho, ndetse na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yarabirebye, abona ko umugore ari ishingiro rya byose. Kubwo kubaha rero umugore cyangwa se kumuha agaciro, ewana byubahwe kabisa. Kubaha ubwenge bw'umugore rero si intege nke, ahubwo ni imbaraga. Umugabo w'umuhanga yumva umugore we, naho sosiyete itera imbere iha umugore agaciro. Niba wemera ko ubwenge bw'abagore bufite agaciro, ndakwinginze ntutambuke udakoze subscribe, like, share, ndetse nushyireho na comment hasi aho ngaho, kugira ngo turusheho kugenda tumenya n'ibindi byinshi bitandukanye. Murakoze cyane. Rero ni Arisho AI TV Show, ibiganiro byacu ni akagaruka. Ciao ciao.